Yesashimwe ndabasuje mwese bari mu nzu y'Imana nabazumije ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera TV mwese ndabasuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha. Tugiye kumva ijambo ry'Imana Imana iduhaye ijambo mboneye ufashe imitima ya benshi kandi nanjye ubwanjye ryafashije. Reka dusenge Imana. Murakoze Mwami Yesu kubw'ijambo uduhaye. Tuguhaye ikaze mu mitima yacu, tuguhaye ikaze hano mu rusengero, tuguhaye ikaze hose Mwami wisanzure, turabawe, turi iruhande rwawe, turagukunda, turakwishimiye. Ngwino tubwire ijambo ryawe, duteze amatwi, kandi buri wese Mwami abashe kumva no kumvira icyo rivuga. Saba ubwoko bwawe abafite ibyifuzo, buri wese umwiteho, buri wese umubere igisubizo nk'uko agukeneye mu byifuzo afite, kandi nibutse n'abarwayi ngo bakize. Mwami Yesu ndabingingiye muri aka kanya, abari gutaka, abantu bari kuribwa, abantu bari kubagwa, abo bantu bose Mwami ndabingingiye kugira ngo ikiganza cyawe kibagereho kandi kibakize. Ndakwingizeho ngo ubikore kandi ndagushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Tugira kumva ijambo ry'Imana. Uyu munsi Imana impaye ijambo rikomeye cyane. Ijambo ry'Imana buri gihe riba rikomeye cyane, n'iby'uyu munsi ni uko. Imana impaye ijambo tubona muri mu gitabo cya Yeremiya. Yeremiya igice cya 31, umurongo wa 31 nanone. Aravuga ngo Uwiteka aravuga ati, dore iminsi izaza nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda, ridakurikije isezerano nasezeranye na basokuruza ku munsi nabafataga ukuboko nk'abakora mu gihugu cya Egiputa. Nishaka kandikira aho ngaho. Ariko cyane cyane aha ngaha avuga ngo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane. Imana igitanga amahirwe ya kabiri, Imana igitanga deuxième chance, Imana igitanga amahirwe mu gihe ibya mbere byanze. Imana ishakisha uburyo yaha umuntu amahirwe yandi. Ubu ngubu mvugana namwe turi mu mahirwe ya kabiri, turi mu mahirwe mu by'ukuri Imana yaduhaye atari uko tuyakwiriye, ahubwo kubw'imbabazi z'Imana, kubw'ubuntu bw'Imana, Imana iduha amahirwe ya kabiri, amahirwe umuntu wese akwiye gufatisha amaboko yombi, kuko uramutse yahushije nta yandi mahirwe yandi tubona turi gusezeranwa n'Imana. Aya magambo nyasoma natekereje ku musozi wa Sinayi, Imana yatanze amategeko, Imana yahaye Mose amategeko 10. Ayo mategeko Imana yanditse ubwayo n'intoki zayo. Noneho Mose amaze kuyahabwa aje kuyatanga ku bwoko bwa Isirayeli bwari bumutegereje, kuko yari amaze iminsi 40 n'amajoro 40 ku musozi bategereje kubona uko ibintu bizagenda. Noneho Mose aje asanga baremye igishushanyo cy'ikimasa bakibyiniye, batakaye mbese baba bati
munsi yaratinze none ubwo yatinze rero ukatwishyiriraho imana yacu nta yamana ya munsi ntayo munsi aje asanga abantu basazi babyinnye babaye nk'abasazi munsi arebye ukuntu ibintu bimeze arebye ukuntu ubwoko bwe bwimuye imana ukuntu bari mu bintu nk'ibyo ngibyo byo gusenga ikigirwamana nk'ikimasa afata bya bisate by'amategeko icumi imana yarimuhaye abikubita hasi biramenagurika urasengera akantu k'akajunya nyine biramenagurika ni ukuvuga ngo shanse ya mbere imana yari yahaye abantu yari ivuyeho ni ukuvuga ngo mose yamenye amategeko y'imana orijinali yakozwe ubwa mbere nyine ameneka gutyo noneho mose ubwo yasubiyeyo sindi gute ndangaha cyane mose yasubiyeyo imana imuhana none y'amategeko ariko mu by'ukuri bumva ko ntabwo byavuzwe nk'uko aya mbere byari byagenze byerekana yuko amategeko nabitekereje ndavuga nti ari amategeko ya mbere yatameneka abantu bari kuzashira amategeko ya mbere nyine ni uko yatanzwe ku nshuro ya mbere yaramenetse haza andi atanzwe ku nshuro ya kabiri ubwo navuga ko ubukana busa nk'ubwari bugabanutse imana ivuga ati reka aya ngaya agenda ameze gutya abantu be no gushira niko natekereje ariko amategeko ya mbere yaraje simusigayo yo ntabwo nabashima mose ko yayamenye ariko kuba yaramenetse mu buryo bw'umwuka igitegereza ko hari ikintu imana ya hari ikintu cyakozwe dufitemo inyungu ku bw'ubukana bw'amategeko kuko ni amategeko ateye ubwoba nyine ubundi iyo itegeko urapfa niko amategeko byari byubatse ariko urumva ko imana yatanze andi mategeko shanse ya kabiri cyangwa se amahirwe ya kabiri aho yarabonetse naho aya mategeko ni amategeko y'imana hari n'igihe bibiliya ivuga ko ari amategeko ya mose nabyo biremewe ushobora kuba amategeko y'imana cyangwa amategeko ya mose nta bibiliya ibyemera gutyo nta kibazo kirimo ariko tugiye kubona yuko amategeko ukuntu ateye ntabwo yageza umuntu i Kanani mose uhagarariye amategeko yaguye mu nzira ntabwo yambutse ngo igere i Kanani ntabwo byakunze kuko mose yarakosheje ubwe imana iramwiyicira mose ntabwo yambutse kugira i Kanani ahubwo uwambutse kugira i Kanani ni yosuwa urumva we ntabwo ahagarariye amategeko yahagarariwe na mose ariko yosuwa we bisobanura ubundi bisobanura yesu bisobanura umukiza yosuwa niwe wabashije kwambuka yorodani niwe wabashije kwambuka agera mu gihugu cy'isezerano yambukanye ubwoko bw'imana urumva ko shanse ya mbere ya mose ntabwo yabashije kugeza abantu hakurya ahubwo shanse ya kabiri ya yosuwa niyo yabashije kugeza abantu i Kanani amategeko ni ikintu gikomeye abafarisayo bambaraga amategeko ku gahanga bakagenda bayambaye ariko kandi bakanayica ariko ubabonye akagira ngo barayatunganye ariko nabo yarabananiye nibwo rero yose yavuze ati muze abarutse n'abaremerewe n'ayo mategeko muze mbaruhure muri yesu niho amategeko asohorezwa kuko yesu wenyine niwe wenyine ufite ubushobozi bwo gusohoza amategeko y'imana yarayasohoje rero bityo urumva ko isezerano rya mbere ry'amategeko ntabwo ryabashije gukiza abantu ahubwo isezerano rishya rinyuze muri yesu niryo ryonyine ryabashije gutanga agakiza ku bantu uyu munsi badusabye ijambo rivuga ngo dore iminsi izaza
nzasezerana isezerano rishya. Aya magambo bamwe bavuga ko isezerano rya kera ngo yasimbuwe n'irishya. Kuri jyewe mvuga ko yombi afite agaciro. Ariko isezerano rishya niryo ririmo igisubizo kuko Imana yatanze amahirwe ya kabiri ku bantu. Kandi ayo mahirwe uzayahusha azabahushije ijuru. Impamvu rero ni iyihe? Isezerano rya mbere ni isezerano ry'amaraso ry'amategeko, ariko isezerano rya kabiri ni isezerano rizamo amaraso. Amaraso yajemo buri gihe biba bivuga ubugingo. Amaraso bisobanura ubugingo, ndetse Imana yagiye ibwira Abisirayeli ati ntimuzarye amaraso, mujye murya inyama, ariko amaraso please ntimuzakure ku maraso, kuko amaraso ni ubugingo. Kandi ubugingo ntabwo ari ubugingo bugengwa n'Imana. Imana ntitanga ubugingo ku muntu, Imana ntitanga ubugingo ku nyamaswa, Imana ntiyibeshaho umuntu, Imana ntiyibeshaho inyamaswa. Aya maraso rero ni ubugingo, kandi nta muntu ufite uburenganzira ku maraso uretse Imana. Niyo mpamvu iyo hajemo amaraso biba bikomeye, mujye mutinya. Iyo hajemo amaraso mujye mutinya. Umuntu wica undi please ujye umenya ko ukoze ikintu gikomeye cyane kibi mu maso y'Imana. Ubugingo nta muntu ugomba kwakunda ubugingo. Ubugingo umuntu ufiteho kontrole ufiteho ijambo ni Imana yonyine, ko nina itanga ubugingo. Ubwo amaraso yajemo biba bikomeye. Iyo amaraso ajemo biba bivuga ubugingo. Iyo ubugingo bupfuye biba byerekana ko amaraso nyine, mbese ni ubuvuga ngo ubugingo na nyirabwo amaraso na nyirayo ni ikintu gikuru bitatandukanya. Ntabwo ushobora gutandukanya umuntu n'amaraso ye. Niyo mpamvu Yesu n'amaraso ye utabatandukanya. Ubwo rero isezerano rya mbere ryaje ari amategeko. Amategeko aje yananiye abantu. Imana itegeka yuko hagomba kubaho ibitambo kugira ngo umuntu wakosheje hagire inyamaswa bica. Ayo maraso bisobanuye ko hari ikintu gipfuye, ko hapfuye inyamaswa. Iyo nyamaswa ikaba ipfuye kugira ngo uburakari Imana yari ifitiye umuntu utanze igitambo uburakari bugabanuke, ubukana bw'uburakari bw'Imana bukagabanukira mu gitambo gitanzwe, kuko hapfuye ikintu, hari amaraso yamenetse. Amaraso akameneka, Imana ikavuga iti okay, umuntu yari yakoresheje, ariko hari ikimasa bishe, hari intama bishe. Imana ikavuga iti byose hari icyapfuye, hari ubugingo bwabuze, hari amaraso yavuye, hari inyamaswa yapfuye. Imana ngo ibitambo byatwikiraga uburakari bw'Imana, ariko ntabwo bwavagaho. Ntabwo ibitambo byavanagaho uburakari bw'Imana, ahubwo byatwikiraga uburakari bw'Imana, uburakari bukagabanya ubukana, ariko ntibwabaga buvuyeho. Imana iba icyo gihe cy'ibitambo cyabayeho, abantu batamba ibitambo, abayobozi bakajya gushaka inuma bakazihiga, batabonye ubushobozi bwo kugira amatungo bagahirwa bahiga inuma kugira ngo bashake ukuntu haboneka nyine amaraso ameneka uko byamera kose. Abantu bamena amaraso y'amatungo menshi, ibitambo biratangwa, abatanga imyambaro yabo irahindanye, birirwa bica inyamaswa, bica amatungo. Abatambyi bafite akazi gakomeye, birirwa bica amatungo, bashaka ibitambo. Byari ibintu bikomeye cyane. Amaraso ameneka, inyamaswa zirirwa zitakaye amanywa n'ijoro, bashaka ibitambo ngo uburakari bw'Imana bugabanuke, ariko bukanga butibuveho. Imana avuga iti ibintu ntabwo biri mu igisubizo. Hakeneye amaraso yandi, kuko amategeko yananiye abantu. Kandi ibitambo batanga ntabwo biri kuvanaho uburakari bwanjye. Ndacyarakaye, jyewe Uwiteka, ndacyarakaye. Bishe ikimasa ariko ndacyarakaye, bishe ihene ariko ndacyarakaye, nta handi. Imana ntikumbanye umuntu ngo imwice ikavuga iti okay, ndihanganye, watanze igitambo kuko ariko uburakari ntibugende.
inyamaswa amatungo yarahashiriye bishe amatungo menshi cyane amaraso akameneka byose n'ubugingo bwabaga bumeneka n'ubugingo bwabaga buvuyeho habaga havuyeho ubugingo ikimasa cyapfa nyine ubwo ubugingo bw'ikimasa bukabuvuyeho intama yapfa ubugingo bw'intama bukaba nyine buvuyeho kuko amaraso ni ubugingo amaraso ntabwo atandukanye n'ubugingo haba ikibazo gikomeye cyane imana yavuga iti ibintu birakomeye nibyo kuko abantu bari gutanga ibitambo byabaye byinshi abantu bari gutanga amafaranga yabo ngo bakagura ibitambo ndetse n'igihe bigize kuba byinshi mbese biba ikibazo gikomeye mu rusengero icyo gihe nyine haba akavuyo haba isoko kuko abantu bamaze kuba benshi bazana ibitambo nyine bamwe bakacumbika aho ngaho noneho abantu bajya gukenera n'uburyo bwo kubona udufaranga abacumbitseho haboneka n'abandi bantu bashaka gucuruza bati ibintu babibyaza umusaruro ubwo abantu babaye benshi ibitambo byabaye byinshi abantu babaje ari benshi noneho reka dukore bizinesi aha mu rusengero dushaka ukuntu tureke abantu bazana ibintu bacuruze bazane abafite amatomate bazane tugure abafite ibindi bazane nabo tugure abantu bago bavuye kure baba batashobora no gusubira badashobora gusubira iwabo mu rusengero haba isoko bigeze bisa nk'ibyemewe kuko abantu baga baje bazanye ibitambo ubundi byatangiye ari ibintu nyine byumvikana bazanye ibitambo ariko abantu babaye benshi noneho biba ngombwa ko haba isoko nyine niko babyumvaga kugira ngo noneho babashe gukoresha n'imibereho y'abantu bahaje abaprofita satani nawe agenda aprofita ibintu nk'ibyo ngibyo avuga ati noneho reka mpagurutse abantu noneho bacuruze byo gucuruza noneho mu rusengero niho yesu yaje asanga abantu byabaye isoko nyasoko ibintu byabaye isupu ni isoko bamwe bari mu kuvunja amafaranga abandi bazanye ameza bashyizeho amafi abandi bazanye indagara bashyizeho abandi bashyizeho amatomate abandi bashyizeho ibitunguru abandi bashyizeho ibiro by'ibishyimbo abandi bashyizeho amashaza n'ibindi iyo saraza asanga ibintu bya abantu bari kwakira amafaranga abandi bari gutanga amafaranga ibintu byakomeye iyo saraza afata ikiboko ngo yaboshye ikiboko arabakubita ati mwumvire mu nzu iyi ni inzu ya data ntabwo igomba guhinduka isenga y'abambuzi aha ngaha ntabwo ari inzu y'ubucuruzi handitswe ngo iyi ni inzu ya data yo gusengerwamo munsi arabakubita rwose nimubwira abantu bakozwe na yesu ko bagenda bamuvuga barabasha kutumva duhuye n'umugabo hariya ibintu adukoreye irabakubise basohoka mu rusengero birukanka abacuruzaga nyine ibintu biramenagurika ibindi amafaranga amwe nuko abajura bamwe abo bashoboye kwiba barirukanka nuko ubwo ibitambo byabaye byinshi kuko ibyaha byagendaga biba byinshi nanone nyine abantu baba kubera ubwo gutinya imana nabo bagashakisha amahoro kugira ngo bayabone bagashakira mu bitambo bashaka batanga muzi ko abakene ntabwo babonaga amatungo yenda muzi ko nka yosefu nawe mbese abatabonaga ibitambo bashaka inuma nuko ariko gufata inuma nabyo ntibyoroshye nabyo ntabwo byari byoroshye wari umwitozo utoroshye ariko ntabwo byagomba kugenda bagomba gushaka nyine igitambo ubwo imana igeze iravuga iti ibitambo ndumva bindambiye mwatanze ibitambo ariko muracyakora ibyaha kandi ibitambo mutanga ntabwo bivanaho uburakari bwanjye ni hahandi ndi kwihangana ndi gushinyiriza ariko ntabwo uburakari bwagiye kuko imana ni icyaha imana ntabwo ibangikana ni icyaha imana yanga icyaha urunuka ngo imana ikunda abanyabyaha ariko ikanga icyaha imana iravuga iti ibintu birasaba igisubizo aya maraso y'ibitambo bari gutanga ntabwo ahagije ntabwo uburakari bwanjye buvaho ubwo amategeko yananiwe kugera ku nshingano zayo imana yavuga iti amategeko biranze amategeko abantu bayananiwe ubwo amategeko noneho imana yashyira ku ruhande avuga ati ngiye gukora noneho isezerano rishya ngiye gutanga amaraso y'umwana wanjye ngiye gutanga amaraso ayo maraso azaba afite ubushobozi bwo kuvanaho ibyaha
byose ku muntu wemeye icyo gitambo ari we Yesu. Ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. N'icyo gihe batanga ibitambo hamenekaga amaraso, ariko amaraso yamenekaga ni amaraso y'inyamaswa, ni amaraso y'amatungo. Amaraso y'amatungo mu maso y'Imana, kandi mu maso yacu dushobora kubitekereza, ntabwo amaraso y'amatungo n'amaraso y'umuntu ari kimwe. Hagomba rero kuboneka amaraso y'umuntu. Amaraso y'umuntu kandi ubifitiye ubushobozi, ubifitiye uburenganzira kandi utunganye, amaraso adafite inenge, amaraso adafite icyaha, amaraso atarangwaho n'inenge n'imwe, ayo maraso niyo agomba kumeneka, ayo maraso niho agacungura umwana w'umuntu. Kuko amaraso y'amatungo ntabwo ari kubasha gucungura umuntu. Kuko umuntu afite agaciro, n'amaraso ye afite agaciro, ku buryo amaraso yagomba gucungura umuntu yagomba kuba ari amaraso nyine y'umuntu. Amaraso y'umuntu niyo agomba gucungura umuntu. Amaraso y'amatungo ntabwo yari afite ubushobozi bwo gucungura umuntu. Niyo mpamvu Imana yashatse umuntu utunganye ubasha gucungura abandi bantu. Amaraso y'uwo muntu utunganye agacungura abantu. Amaraso y'ibitambo akavaho, kuko amaraso y'ibitambo yarangiranye n'igihe cy'urupfu rwa Yesu. Yesu amaze gupfa nta bitambo byongeye gutangwa, kuko amaraso yabyo ntabwo yaragikenewe, nta n'icyo yari amaze. Ahubwo kuva ku musaraba wa Yesu ugaruka hino, amaraso ya Yesu niyo yonyine afite ubushobozi bwo kuvanaho ibyaha, kuko ni amaraso y'umuntu utunganye kandi nk'Imana. Niyo mpamvu rero umuntu umeze gutyo yashakishijwe mu ijuru. Nk'uko twabibonye ubushize mu ijambo ry'Imana niko bimeze. Mu ijuru hari Imana imwe mu butatu, hakabayo ibizima bine, hakabayo n'abakuru 24. Abo bose uko mbavuze nta muntu urimo, hagombaga kuboneka umuntu. Niyo mpamvu Imana yihinduye umuntu iza muri iyi si nk'umuntu, kugira ngo amaraso y'uwo muntu utunganye nk'Imana nyine, kuko Yesu ni Imana, ayo maraso abashe kuvanaho ibyaha by'abantu. Hagombaga kuboneka amaraso y'umuntu utunganye nk'Imana. Uwo muntu yapfa, amaraso ye akabasha guhanagura ibyaha by'abantu bamwemeye. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo ngiye gukorana nanjye isezerano rishya. Isezerano rya mbere ry'amategeko byaranze, ariko ngiye gukora isezerano rishya ry'amaraso. Isezerano rishya ry'amaraso ya Yesu, amaraso y'umwana w'Imana, amaraso y'Imana ubwayo, amaraso adafite inenge, amaraso atunganye, amaraso afite ubushobozi bwo kuvanaho ibyaha, amaraso ahanagura icyaha kikavaho, amaraso ya Yesu. Isezerano rishya rishingiye ku maraso nibyo ndi kwigisha uyu munsi, nibyo Imana yampaye uyu munsi. Uyu munsi turi mu isezerano rishya ry'amaraso, si iry'amategeko, ni iry'amaraso. Si amaraso y'ibitambo, ni amaraso y'umuntu. Si amaraso y'umuntu uwo ari wese, ni amaraso y'umuntu utunganye, ni amaraso y'Imana, ni amaraso ya Yesu. Dufite amahirwe kuba turi mu kinyejana tubwirwa aya magambo, kandi haramaze kuboneka n'igisubizo kivuye mu maraso. Imana iti ngiye gukorana namwe isezerano rishya, ngiye gufatanya namwe dusinyane, dukorane. Iyo harimo isezerano ubundi haba hajemo abantu babiri byanze bikunze, cyangwa se barenga babiri. Imana iravuga ngo ndashaka gusinyana namwe isezerano rishya ry'amaraso rishingiye ku maraso. Iryo sezerano rishingiye ku maraso rifite agaciro cyane, kuko mbere Imana yabaga irakaye n'ubwo ibitambo byatangwaga, ariko ubu ngubu iyo usinye isezerano rishingiye ku maraso ya Yesu, ibyaha byawe birahanagurika,
ngo nkuko ijuru ryitabisi niko Imana ishyira kure cyane ibyaha by'umuntu wemeye Yesu. Iyo wemeye Yesu ibyaha bita agaciro. Iyo wemeye Yesu uhinduka umwana w'Imana. Iyo wemeye Yesu ubaye icyaremwe gishya. Iyo wemeye Yesu nta teka uba ugiciriweho. Iyo wemeye Yesu nta rubanza ruba rugutegereje. Iyo wemeye Yesu uba ushubijwe. Iyo wemeye Yesu ijuru riba ryabaye iryawe. Isezerano rishya. Isezerano rishya muri Bibiliya zimwe hari hagati y'isezerano ryacu n'isezerano rishya habonekamo urupapuro rutanditseho ikintu na kimwe byerekana ko uba winjiye mu isezerano rishya. Iyo uvuye hano ibumoso ujya iburyo ugatambuka urupapuro uba winjiye mu isezerano rishya. Isezerano ry'amaraso, isezerano ry'amategeko ryageze umwanya waryo ntabwo turisuzugura ariko ntabwo ryageze ku ntego ryarafirinze. Ariko isezerano rishya ntabwo rishobora gufiringa kuri rimwe amaraso. Nababwiye ko iyo amaraso yamenetse umuntu aba apfuye. Amaraso yamenekaga Yesu yarapfuye. Yesu yarapfuye, hapfuye umuntu. Hari igihe Yesu yapfuye kuko amaraso nyine yarayatanze, yaratanze ubugingo bwe ku bwacu. Yesu arapfa. Yesu yigeze gupfa. Haboneka isezerano rishya rishingiye kuri ayo maraso yamenetse ku musaraba. Ayo maraso niyo ndi gutangaza uyu munsi. Niba utarasigana na Yesu mu isezerano rishya uyu mwanya yarisinye, uvuga uti Yesu ndakwemeye. Musinyane. Uvuga uti isezerano rishya rishingiye ku maraso nanjye ndarisinye hamwe na Yesu nyiraryo. Nemeye kuba umwana w'Imana, nemeye Yesu ndasinye mu isezerano rishya ry'amaraso. Nawe usinye uti ndakwemeye Yesu ushingiye ku maraso wamennye, nanjye ndasinye ko nkwizeye nk'umukiza wanjye n'umwami. Niba yamaze gusinyana na Yesu isezerano rishingiye ku maraso, isezerano rishya Imana yatanze. Imana iti ngiye kugira gukorana nawe isezerano rishya. Kandi yabisome mu busoza. Imana yavuga ngo nzasezerana isezerano rishya ngo iminsi izaza, iminsi igiye kuza. Imana yivuze mbere y'igihe, ubwo nzagirana isezerano rishya n'abantu. Uyu munsi Imana yakumenye ngo urebe n'abari ufitanye isezerano rishya rishingiye ku maraso n'Imana na Yesu. Niba ntaryo uyu mwanya asinyana na Yesu kumwemeye, kumwizeye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ayo maraso agukize, amaraso ya Yesu agukize. Isezerano rishya Imana yivuze mbere y'igihe, ubu turi mu gihe byamaze kujya mu bikorwa. Yesu yamaze gupfa, yamenye amaraso ye, turi mu isezerano ry'amaraso ya Yesu. Uyu munsi mwemere kugira ngo ubone agakiza k'Imana. Niba waramwemeye, komeza umwubahe, umwubahe. Niba kandi warakosheje, umusaba imbabazi z'ibyaha byawe. Yesu akicaye ku ntebe y'imbabazi. Tujye gusenga Imana. Buri wese mu cyiciro arimo yisuzume. Singana na Yesu isezerano rishya rishingiye ku maraso yamenetse ku musaraba. Niba waramwemeye, komeza umwubahe umwami wacu Yesu. Niba kandi warakosheje, uyu mwanya musaba imbabazi ku byaha byose wakoze. Yesu arakubabarira. Urakoze mwami Yesu. Turagushimira ko turi mu bihe byiza by'isezerano rishingiye ku maraso. Turagushimira Yesu ko watanze amaraso yawe akameneka ku musaraba kugira ngo isezerano rishya ribashe kutugeraho twese, tubashe kubona agakiza k'Imana. Uyu mwanya ndatangaza nshingiye ku ijambo ryawe ko watanze amaraso yawe kandi ko buri wese uyemera abona agakiza k'Imana. Ndakwinginze mwami Yesu, ushoboza abantu bumva ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma kugira ngo utarakwakira mu bugingo bwe uyu mwanya cyangwa se icyo gihe azumvira ijambo, akwakire, azakwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe bwite, nk'umukiza bwite w'ubugingo bwe. Kandi abamaze kukwakira mwami, udushoboze kukubaha. Niba hari uwakoshije kandi umushoboze kwihana kugira imbabazi zawe zimugereho, aboneke agushimishije imbere y'amaso yawe atunganye.
byabaje mu izina rya Yesu. Amen. Imana bayibigisha mu izina rya Yesu. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.